Ndi papa SAVA. Mama SAVA baruta ikibasumba ku isi yose no mu ijuru. Urahudi kurumva ukuntu buhenda papa SAVA usiko nkanzi. ariko nagukanze burya sinabangira ubwengerero. Zana gasane ijuru riratumanukiye. Kuki? Manitaka yahangaha kiravuba. Agasane gatose cyangwa kanene. Akosi. Hakari kibazo. Ariko cyuka abanyamagambo. Sasa urumva ikibasumba. Karabaye rero. None se papa SAVA. Nyine wowe cabo gufariko kigorera. None se rambika gutya. Kuraho ko kabita. Rambika kuraho ka kabita. akuyeho. Ako cyumva nacyo. None se papa SAVA amahaho y'abandi none nta gukoraho. Ariko nyagukorwa mu nda n'imboga waretse nkakubwira icyo ngiye gukora ngiye. Kandi kanura. Hagati mbwira tuja. Okay. Cyateye. Nagurya. Terebye. Akuno no nje ndabona wancanze. Mfite gahunda. Sasa ikintu ngiye gukora. Kalabaye. Okay. Marera. Tambwira nyine bimeze. Nyine uko courage zimeze. Wowe ndagira ngo kuri buri nyama turajya dukuraho intongo. Kuraho intongo kuri buri nyama ntagasane kandi. Uranyukira. Hoya aka karahagije mfo kamfate fo. Noneho agira kuri buri nyama kuraho intongo. Kumfata ariko iki kintu nacyo siki ngaho kuraho intongo. Imwe. Noneho haranje zisigayeho inzireshe. Shyiramo hagati na hagati. Racamora. Turirade rigishwe ka. SAVA nawe ziroroshye cyane. Ugira gutya. Ese ni wakoze wiragumaho. Wakoze hose arogomvuye mu bwiherero. Sane. None se izi ngizo ugiye kuzikoresha iki? Bazajya barya tutarya se kubera iki? Imana yabahaye bonyine se. Nyine izi ngizi. Ndagenda bashyira izo ngizo urumva. Noneho nawe nyine nk'ikidomange cyanjye. Izi sikaye nyine tuziyaranje. Ariko mfite ubwenge urakira mugabo mwiza. Uzo ubwenge? Ongeraho ti mfite umugabo baruta. Umugabo basumba. Inyama z'iki? Yenda. Urindagiza baswa. Surambaza iki? Zana gacuma. Imana ahubwo ibintu n'ubutamu. Wabibonye? Oya wowe gukora gutyo biri gupfa. Zana gacuma wakintu. Maze. Nise papa SAVA. Kucyo kumaso uzajya urusura? No kucyo ariko se wajya ugabanya uwo munwa wawe. Iyo bakubwiye ngo nimba zigira amatwi ntago byumva. Ntusagira ngo nkubaze. Jufuguzimiza nk'ubwo kambaza uti ku mugezi naho turavomaho. Wahita yumva umugezi kwaje kwa pura nundi wumva umugezi usanzwe n'iki ariko ntago bamenya ko ari inzoka dushaka gukuraho. Ubwenge uzi. Mbona uzanyiza. Vuga uti sweetie. Ugira uti. Mwiza. Ongera isheli. Sheri mwiza. Imana yaraguhaye sha iraguha ntimugura. Ngezajya nkura ko hejuru none wowe uziringaniye kuko dore nkaka niko kadusebye se ndamva. Reka nkubwize kuri papa SAVA hari uhazishyira zimeze gutya akakwica. Akagukeka. Ariko se wagicucu ahubwo umva we ubu none uzi gahunda mfite. Twakize byarangiye. Ese ni nyama gusa wazanye? Naminutse ndakubwiye ngo ndakiza ndaminutse. Nshakira noneho akandi kantu kagasorori. Nta gasorori cyangwa agasande. Reka nkazane. Kaza. Oya niyo wabikorera kuri iyi plata ariko. Ariko plata se nturangije. Wowe noneho ibi ni ibirayi. Ibi ni ibirayi. Kuri buri kuraho ikirayi kimwe. Igisate cyangwa ikirayi cyo? Ubwo ni ibisate bibiri ikirayi kimwe.
ubu nyine kuri gahunda mfite narebye nsanga hari abantu 8 bantumye commande urumva none ndavuga nti nzajya nusuraho hari abandi noneho bane narangije kubona bakoreraga mu byo bajyaga kurya muri restaurant urumva nzajya nzibashyira noneho ngiye banyishyure mbashyira ibiryo banyishyure ese papa sava ariko mbona ese unuzajya ubashya n'abazajya bumva babirya bikonje bitabuwajya kurya umunsi wose bakagira reba no ku ifiriti hari se nayo kuno n'uyu mugabo umva ngiye no gufungira kanga okay naho kuraho ikirayi kimwe kuraho kimwe ufunge neza dufunga neza naho iyi ni ifiriti naho urakuraho umve nk'uko yo ntacyo nakuraho umugore bakwica abakiriya bakwica urumva se ningera gutya nkaba mfite abakiriya 4 mu mwaka nzaba mfite angahe turakize we kubita uretse yega nakubwiye ko uzanye fashe moya ni inzoga ariko ho nzajya nkuraho gake nkureho inzoga isugo amafitiri kuraho ndahawushyire hano abo nzajya mbishyira nzajya mbabwira ko nabakoreye ibintu bya melange akuze amafitiri babyita heterogeneous mixture Sava amafitiri turakora leta bamaye oya nta kibazo rega nzababwira ko bagomba kujya barya nk'abasirimu oya ahubwo uzababwira bongera amafaranga ahubwo ikibazo inzoga rero nzajya mburaho gake ubwo witegure kujya unywa inzoga ya mucanganyiko se ni iyi mucanganyiko ni iyi koko uteyiri ibyo se ni ibiki urumva ubu rwagwa niba nzanye amacupa 3 sibyo nzajya nkuraho igice ikigage ninzana amacupa 2 nkureho igice ahubwo nyigira umutwe ukuntu noneho nzajya nusura kuri byeri zirazipfundikiye urumva uzajya mu kigage kivanze n'urwagwa na primusi na mitsingi na sikoro ibintu byose bipfundikiye izahita kwica ariko nzajya mbigenza ne none se ahubwo se ubwo wazajya akuraho umufuniko agasuka katongera kuwusubiza uzi ko ari byo ahubwo umva tuzakira uretse wumve ngewe nzajya nkuraho umupfuniko bite nongera mpfundikire noneho we urimo gutegura ubujene urabubona usigamo mu mufuniko noneho ngewe bite nsuka nihuse nongere nkubiteho kugira ngo nk'uko utavamo ariko umuntu yakongeramo n'uwo sigaze se noneho ahubwo agatekerezo nzajya nyidiriho ariko sikaribye nzajya nyigira umujogo bakongeramo amazi natwe tukanywa akantu kameze bo bakabona icupa riruzuye nayigize umujogo umva ujya ariko iyo kwigimaho ntiyabakirura amakuru y'iriko iyi niri bigende none hari ikindi ndibukabanye inkoko yewe kuntu nari ngakumbuye numva ngomba kukarya wowe hose barakwica papa sava baragapfa biyahura ryaka nanjye karya ndubaka itaje ngewe niko papa ariko papa sava ubu ni ibicurimo ariko nkawe uje wihura mu rugo rw'umuntu utavuze nk'usanze ndi gukarabira hanze cyangwa iyi komande yacu wanitse ibi ni ibiki ko ariko babimpaye koje ntasuhuje ese ubundi wowe kuki winjira mu rugo rw'abantu udasuhuje uba hano ahantu ninjira ngasuhuza nta ninjira ngasuhuza mwese usanze ndi mu rukundo n'umugore wanjye ukaturunguruka mwarunguruka si iyi miyenzi yo wabahagaze ari inyuma ntabwo yababona ra ese ibyo ni ibiciro rwekeye mushikarete mushikarete cira turebe papa sava ngese nkama natanze senga ndavuze ngo cira turebe ngewe ukuntu ndemye nibi byo nasize mu kanwa byose ndamira urambonera kwe ibi ni ibi ako niko byari bimeze niko twatanze komande sangahe baravuga ngo papa sava arayizanye ntabwo ari wowe mamaga mbwira ngo urabizanye none asize iminota 2 telefone yavuyeho mase yari barambwira ngo waruja ndebera ibintu warujemo ariko niko ndebera ibintu waru
ako se papa sava tujye tubwizanya ukuri kabisa ubu nzakugire nte kweli ariko nuko nzakugire ceceka none se ngendo ndavuze ngo ziba nje ntabwo nshita ntabwo ushita imwe iriho 3 indi iriho 2 indi iriho 4 ibi bintu ninde wabikubwiye ngo uzubikore oya niko bazi ariko papa sava reka njya nkubwi nzagirana nawe ikibazo bari bagoye litiro zingazi urwa nyine bambwiye ngo watanze komande rurimo gushira ntako kabonetse tu naka kabonetse ibirayi ndebera n'amafiriti mwabivangavanze ariko se papa sava reka nzakugire gute koko aka kagabo kanzagaterwa ngo kupitasi urandenganya nese niba ariko bampa ceceka wakantu nkavuganire ndavuze ngo ceceka sinterane nawe amagambo sinterane nawe iki amagambo buriya hari ukuntu mukina mu bintu muba mutazi uzi ko ibintu bihanwa n'amategeko uzi ko ibintu bihanwa n'amategeko ariko urumva ndumva iki urafata inyama ushitura urya uhekenya urongera ubugi mu kanya upfunyike ushyira abakiriya uretse nkwereke ibyo ni ngombwa ndavuze ngo ceceka ubu ninjye nawe urambona kandi halo wiriwe Gerard hanyuma ndashaka ngo usubize ibintu bibiri aka kagabo mwatumye ibintu kare gukora ubwo uzi byari byo agize atase se umukozi wawe ubu ngende iwe mu rugo sanze inyama yazanitse hasi ku maparato arimo kugenda kura ku mishito acomeka izindi agenda arikura imwe niba agiye gukora amasupu niba agiye kujya gutasimbiza ni wowe babimutumye none se Gerard ko nakubwiye ko ngiye mfite abashyitsi nakubwira ngo nkorere komande mukavuga ngo muradeliveringa ukavuga ngo urabe papa sava nge tukavuga nakambwira ngo arabizanye ngaba mbisanze we mu rugo yashasha amaparato hasi amafiriti arapfuraguraho ibirayi arapfuragura inyama arapfuraguraho cyanze baziririye ibi bintu bimeze gute wiki nguyu turi kumwe hano n'umugore we babigabagabanye babipfunyapfunyuye reka rero nkubwire Gerard njyewe ibintu ntabwo biri bugarukira ahangaha nibe nashaka abana bafunge ariko ikintu gihari mu minota 0 ndangize gukupa wasubije sinakwishyuye kuri telefone ndangize gukupa amafaranga yanjye muyasubijeho mupe wasubije amafaranga yanjye kandi papa reka nkubwire murabona ibintu mwamukora ntabwo mva ntayabonye ibi bintu ninde wabikugiriye mina ubuze igikurikiyeho ndagiye nirirwe bona peti kandi wowe wowe nande warugure wese we ntago warusogongyeho nsogongera iki nsogongera ditamaye umva ntuntuke ntutsumbuwe nsogongera ditamaye wowe siko narimbuze ni nawe ngo hayire kibasumba cyanjye nyene ugumye ushisha kubyumva wandenganya ikibasumba cyasugihahira mu mitungo y'abandi ntago wembwa buri kwezi ugenda utsebya gusa mu misozi gusa sikari agaturiri yanjagera iriya rubebe kari agatobebe ngo ni digidigi abandi ko nanusuraga nkagira ntibigire ingaru papa sava buretse gato uravuze ngo warusanzwe unusura wabijyanaga ye ko ari ubwa mbere ibintu bije hano wanusura kujyana mu rugo kwande ibyo se ngenda bivuze ndara burakumukurikira ngo ugende ujye gusaba imbabazi cyangwa ujye kwa Gerard ni izina ry'Imana do Gerard we nibatakunomba none se nyine ko uzi ko Gerard akunda abagore twajyanye nyine ukamuvugisha witetesha ukanirerembuzwa gutya wenda akambabarira Sava wajya ugira ubwenge ubundi wowe reka reba ukuntu yigize uri kwiriza wipfunishwa umuntu ungana gutyo w'urusaza ungana nkawe
Ubusaragize ubwenge bwo kuza kunusira ibiryo by'abandi. Urabura ubwenge bwo guhagara imbere ya Gerard ngo umusabe imbabazi. Ko Gerard ntago umuzi wowe. Ubu bwinyara burandura amajugunya hari ajugunya hari. Kinyara buranduramo. Nagatangaye. Ubwo yanko kigenda izunguza amabuna umuyaga utarahuha. Ubwo so urafatwa he? Mwese nyine ngende mfe bansyonyore nyine ntago mpere. Wenda bakwica. Hawe, ahubwo bari babuze n'uwo batuma baragutuma. Delivaringi y'inyama ukayiha papa SAVA namerwe ye. Ese wagiye umenya yuko iba ari iby'abakiriya uhembwa amafaranga yawe ukagura ibyawe. Ubwo ndapfa nyine ndikagenda ubwo. Nakubwiye ngo wenda bakwice. Kwameza ugenda utsebya gusa. Mfese. Genda upfe. Niba upfupfe. Kwameza. Ishorana n'inyama zawe zijyane kwa Gerard. Ntabwo nzajya ndya ibiryo by'amagambo by'umugayo. Mama SAVA mfaringe wakurongoraga.